Aravuga ngo izi nzira nyuramo, Imana izi nzira nyuramo, nimara kungerageza nzasohokamo meze nk'izahabu yatunganirijwe mu ruganda. Izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzasohokamo meze nk'izahabu yatunganirijwe mu ruganda. Nubwo iyi Mana nyishakira iburyo sinyibone, nayirebera ibumoso sinyibone, ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzasohokamo meze nk'izahabu yatunganirijwe mu ruganda. Haleluya! Burya nta kigeragezo kitagira iherezo. Iyo ucyitwayemo neza kigusiga uhagaze, uracurwa ukanagurwa ukajya ku rufatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo ukuriho. Burya nta kigeragezo kitagira iherezo. Iyo ucyitwayemo neza kigusiga uhagaze, uracurwa ukanagurwa ukajya ku rufatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo ukuriho. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Burya nta kigeragezo kitagira iherezo, nta ntambara zitarangira. Imana itugirire neza. Iyo bajya mu kigeragezo inshuti zimuvaho, ibintu byose bimushiraho, ariko yo bagumana ijambo rimwe, aravuga ngo nzarinda mpfa bampambe, ntabwo nzigera nikuraho kuba inyangamugayo, ntabwo nzigera nikuraho kuba inyangamugayo. Yo baravuga ngo ntabwo nzigera nikuraho kuba inyangamugayo. Muri iki gihe ikintu kibuze mu bantu b'Imana, ikintu kibuze mu barokore, ikintu kibuze nshuti z'umusaraba, abantu babuze ubunyangamugayo. Buriya ikintu kiranga umurokore wa nyawe, aba inyangamugayo, akaba inyangamugayo aho abantu bamureba, akaba inyangamugayo n'aho abantu batamureba. Ariko muri iyi minsi, muri iki kinyejana, tugwije abantu b'inkundamugayo. Ariko burya umurokore nyamurokore wamize Yesu, ufite Yesu mu mutima we, ufite DNA z'umwana w'Imana Yesu Kristo, ufite iyo DNA, aba inyangamugayo. Mana itugirire neza. Aba icyitegererezo, aba icyitegererezo mu bandi. Imana itugirire neza. Hari indirimbo nkunda ya korali Itabaza, iravuga ngo ifoto, ifoto, ifoto y'urwibutso barayidusigiye, twasenganye nabo, twakoranye nabo, twagendanye nabo, dore urwibutso badusigiye. Bagiraga umwete wo kwezwa n'uwo kubana n'abana amahoro, bagiraga ishyaka ku murimo no guhamya Yesu batajegajega, bangaga umugayo mu bandi kuko bari bazi ko bajya mu ijuru. Bangaga umugayo mu bandi kuko bari bazi ko bajya mu ijuru. Haleluya. Bangaga umugayo mu bandi kuko bari bazi ko bajya mu ijuru. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ngo bangaga umugayo mu bandi ngo kuko bari bazi ko bajya mu ijuru. Bangaga umugayo mu bandi. Ikintu kiranga intwari yanga umugayo. Ikintu kiranga intwari yanga umugayo mu bintu bibaho. Ikintu kiranga umumama w'intwari yanga umugayo, umugabo w'intwari yanga umugayo, umukobwa w'intwari yanga umugayo, umusore aho ava akagera yanga umugayo. Ikintu kizatuma Imana ijya ikureba iri mu gihugu cyo mu ijuru, ujye wanga umugayo, nusezeranye usohoze, kandi nujya kugirira nabi mwene so utekereze uvuge ngo aramutse abaye ari njyewe. Mwene so nakubwira ikibazo, mbere y'uko umujajinga ubanza wishyire mu mwanya we, banza wambare umwambaro we, ubanze uhagarare muri uwo mwanya. Imana itugirire neza, ubanze urebe utaramutse abaye ari njyewe. Mu bimenyetso biranga intwari habamo kwanga umugayo. Intwari aho iva ikagera yanga umugayo. Imana y'amahoro itugirire neza. Intwari yanga umugayo. Umurokore wakijijwe, wagendanye n'Imana, ntabwo akunda umugayo. Ayiwe, bangaga umugayo mu bandi kuko bari bazi ko bajya mu ijuru. Haleluya! Iyo ndirimbo ndayikunda cyane kandi nkakunda ako gatero. Iyo ndirimbo yitwa Ifoto. Foto barayidusigiye, twagendanye nabo, twasenganye nabo, twakoranye nabo, atari kumva urwibutso badusigiye ngo bagiragwa ishyaka ku murimo no guhamya Yesu batajegajega. Bagiraga ishyaka ku murimo, haleluya, ngo kandi ngo bagahamya Yesu batajegajega, ngo ntabwo bari bafite gukebakeba. Ibyabo byari bimeze gutya, wari umurongo ugororotse. Ntabwo muri bo ntabwo bagiraga A, B, C. Ibyabo byari yes or no. Imana itugirire neza. Ikiranga umurokore ubundi aba ari yes na no. Imana itugirire neza. Nta bya ye ariko urabona, uwo ntabwo ari umurokore. Umurokore ikintu kimuranga, arangwa na yego cyangwa hoya. Nta bintu byo guca ku ruhande. Nta murokore ucabiranya. Imana itugirire neza. Nta murokore ucabiranya, nta murokore w'amacenga. Umurokore umurongo w'uba umeze gutya, ni gutya. Imana itugirire neza. Ni yego cyangwa hoya. Haleluya! Yobu rero yari ari muri abo bantu banga umugayo. Aravuga ngo nzarinda mpfa bampambe, ntabwo nzigera nikuraho kuba inyangamugayo. Nzarinda mpfa bampambe, ntabwo nzigera nikuraho kuba inyangamugayo. Ko byarashobokaga ko hari amajwi amubwira ngo najye mu bapfumu arebe yuko yagaruza ibye byagiye. Hari amajwi yamubwiraga ngo najye mu bapfumu arebe yuko hari ukuntu byagenda, ariko Yobu aragumya, agumana n'Imana ye. Ntabwo Yobu yigeze yihakana Imana mu gihe byari bigoye, mu gihe byari biruhanyije. Yobu yakomeje kuguma ku Mana ye, ndetse no mu byago yakomeje, No mu byago yakomeje kuyiringira, no mu makuba akomeza kuyiringira, mu bigeragezo akomeza kwiringira Imana, mu ntambara akomeza kwiringira Imana. Imana itugirire neza. Ntabwo Yobu yigeze agira umutima wo gukebakeba, ntabwo Yobu yigeze agira umutima wo kujya hirya. Yobu yagumye mu murongo umwe. Imana itugirire neza. Abona aho bigoye, areba imbere y'ikimwaro, yo baragumya yiringira Imana. Areba imbere ye guseba, yo baragumya yiringira Imana. Areba imbere y'urupfu, yo baragumya yiringira Imana. Hahandi yarebaga aragumya yiringira Imana, aravuga ngo nzarinda mpfa bampambe. Ngo Imana ntizigira isoni zo kwitwa Imana ye, kuko yayimenyekanishije i Babuloni we. Imana ntizigira isoni zo kwitwa Imana ye, kuko yayimenyekanishije i Babuloni we. Haleluya! Bituma Imana yo mu ijuru imwizera. Haleluya! Imuha igikundiro ku mwami Nebukadinezari we. Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ikintu icyo ari cyo cyose cy'ibwami. Bituma Imana yo mu ijuru imwizera, imuha igikundiro ku mwami Nebukadinezari we. Bituma Imana yo mu ijuru imwizera, ku mwami imuha igikundiro ku mwami Nebukadinezari we. Rimwe na rimwe Imana igisa naho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo, maze abanyabwoba n'abatizera Bagatera umusaraba umugongo. Humura yewe mwana w'umuntu, Imana ntabwo igitererana bayo. Ibyago iyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo we. Ibyago iyo bigeze ku mukristo, hareruya, bimutera gukomeza urugendo we. Ayiwe, bimutera gukomeza urugendo we. Daniyeli ntiyihakanye Imana ye, ndetse no mu byago yakomeje kuyiringira, kuko yarazi ko ariyo yica kandi igakiza. Hirya y'ibijigo by'intare yari afise ubugingo, hirya y'ibijigo by'intare yari afise ubugingo we. Imana ntizigira isoni zo kwitwa Imana ye, kuko yayimenyekanishije i Babuloni we. Imana ntizigira isoni zo kwitwa Imana ye, kuko Daniyeli yayimenyekanishije i Babuloni we. Haleluya! Amen. Ngo Daniyeli ntabwo yigeze ahemukira Imana ye, ngo ndetse no mu byago yakomeje kuyiringira, ngo kuko yari azi ko ariyo yica kandi igakiza. Ngo we ngo icyo yatekerezaga, nubwo bamubwiraga ngo imbere hari intare, imbere hari urwobo rw'intare, ngo bamushyira mu rwobo rw'intare, ngo ariko ngo ntabwo yigeze areka kwiringira Imana, ngo kuko yari azi ko ariyo yica igakiza. Ngo icya kabiri, ngo yari azi ko hirya y'ibijigo by'intare Imana imubikiye ubugingo. Haleluya! Ngo ntabwo Mana ha zonima shando wiribirifayi, ngo yari azi ko ariyo yica kandi igakiza, ngo kandi yari abizi ngo ko hirya y'ibijigo by'intare Imana yari imubikiye ubugingo. Ngo bituma Daniyeli ngo agumya kwizera Imana, nubwo intare zari ziri imbere ye, nubwo intare zari zasamye, ariko ngo bituma agumya kwizera Imana. Aravuga ngo niyo yica kandi igakiza, ngo kandi ikirenze kuri ibyo, hirya y'ibi bijigo by'intare Imana imbikiye ubugingo. Haleluya! Imana y'amahoro itugirire neza. Hirya y'ibijigo by'intare yari afise ubugingo. Ariko Imana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya! Yobu rero nawe ngo aravuga ngo nzarinda mpfa bampambe, ntabwo nzigera nikuraho kuba inyangamugayo. Yobu agumana ubunyangamugayo. Yobu ngo aragumya bumwizerwa. Yobu ngo aragumya bumwizerwa imbere y'Imana. Ntabwo Yobu yigeze yikuraho kuba inyangamugayo. Yobu yakomeje kuba umwizerwa imbere y'Imana. Yobu yakomeje kwizera Imana. Aravuga ngo uko byagenda uko ariko kose, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubirayo ntacyo nambaye. Ese ni iki cyantandukanya n'urukundo rw'Imana? Ese ni ubukene, ni inzara, ni uburwayi? Ni iki cyantandukanya n'urukundo rw'Imana? Haleluya! Ngo aragumya yiringira Imana. Aravuga ngo nta cyantandukanya n'urukundo rw'Imana, nta cyantandukanya n'imbabazi z'Imana, nta cyantandukanya n'ubuntu bw'Imana. Yobu ngo aragumya yizera Imana, ngo Yobu aragumya yiringira Imana. Aravuga ngo nta gikwiye kuntandukanya n'urukundo rw'Imana, nta gikwiye kuntandukanya n'imbabazi z'Imana. Mu izina rya Yesu, Yobu aragumya yizera Imana. Yobu aragumya yizera Imana. Yobu aragumya yizera Imana. Yobu aragumya abana n'Imana. Yobu aragumya agendana n'Imana. Mu byago uburwayi buramurushya, yishimisha urujyo. Aravuga ngo naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Yobu biragumya biramubabaza, ariko yizera Imana. Aragumya ahura n'intambara, ariko yizera Imana. Ubukene buraza, ariko yizera Imana. Agera igihe araburara, ariko yizera Imana. Umubiri uramurya, ariko aragumya yizera Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Nta kintu na kimwe Yobu yabonaga gishobora kumutandukanya n'urukundo rw'Imana, nta na kimwe. Bora we, bora we, bora we, bora we, bora we, enima Imana y'amahoro ishimwe cyane. Nta kintu na kimwe Yobu yabonaga cyashoboraga kumutandukanya n'urukundo rw'Imana. Yari afite kwizera muri we ko byanze bikunze ibyo atabonye Imana izabimuha. Aha rero niho twasomye, Imana itugirire neza, muri 42 ahangaha ngo Imana ihira Yobu kuruta ubwa mbere. Haleluya! Yo, Imana ishimwe ko igiye kudutabara igashyiraho n'indishyi z'akababaro. Imana ishimwe ko imisozi wazamutse, imisozi, ibibaya, imisozi wazamutse, ibibaya wagenze, imigende wasimbutse, intambara wanyuzemo, Imana itugirire neza. Ngo arangije rero ngo Imana ikiza Yobu, imushumbusha ibyo yari yarapfushije. Ariko Mana, ndashima Imana ko itajya itureka. Twagendaniye Yesu we, ntiwigeze udutererana. Yo, ayayayaya, aho twagendaniye Yesu ntabwo wigeze udutererana. Imana itugirire neza. Dawidi yabivuze neza, aravuga ngo nari umusore none dore ndashaje, sindigera mbona umukiranutsi waretswe ngo cyangwa. Ariko Mana, ndafashijwe, ndatashye. Imana y'amahoro itugirire neza. Yo, Imana y'amahoro itugirire. Dawidi aravuga ngo nari umusore none dore ndashaje, sindigera mbona umukiranutsi waretswe, sindigera mbona umukiranutsi watawe ngo cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize. Ayayayayayayaya, Imana y'amahoro itugirire neza. Ariko mwamvugiye ngo amen. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Amen. Ngo ntabwo ndigera mbona umukiranutsi watawe, sindigera mubona, sindigera mbona umukiranutsi. Nanjye wicaye ahangaha ndi umugabo wo guhamya ibyo mbabwira, sindigera mbona umukiranutsi watawe. Igihe cyose tugikiranukira Imana, Imana ntabwo izaduta. Igihe cyose tugikiranukira Imana, birashoboka ko abarozi baturoga ariko ntabwo bazadushobora. Birashoboka ko abantu batugambanira ariko ntabwo bazabishobora. Igihe cyose ukigerageza kubaha Imana, uri property. Ariko Mana, reka nkubwire, uri property y'Imana, uri ikibumbano cy'Imana. Reka nkubwire, uri umutungo bwite w'Imana, uri mu biganza by'Imana, nta muntu n'umwe ugufiteho ububasha. Simbizi, sinzi, sinzi, sinzi. Uri umutungo w'Imana, uri umutungo w'Imana, uri umutungo w'Imana. Nta muntu n'uyu n'umwe, nta n'uwemerewe gukura agasatsi ko ku mutwe wawe Imana itakaza. Nta wemerewe gukura agasatsi ku mutwe wawe Imana itakaza. N'imisatsi yacu iri ku mitwe Imana irayizi. Imisatsi iri ku mitwe Imana irayizi, irayizi, irayizi iyo misatsi irayizi. Imisatsi iri ku mitwe yacu irayizi. Imana itugirire neza, irayizi. Izi misatsi iri ku mitwe yacu, izi amazina yacu yombi. Ntawe ushobora ngo uzapfa ntacyo wimariye, ngo uzapfa ntaho wigejeje, bakabivuga ngo urabona ngo sijuwi, ngo urabona ngo unabona, bakivugisha ubuntu bw'indimi bugiye butandukanye, ngo unabona ngo songo voromadonko ngantuka neda. Umva mbabwire, icyo yanditse yaracyanditse, icyo yanditse yaracyanditse, icyo yanditse yaracyanditse, ikacyandika n'ikiganza cyayo. Iyi ngiyi icyo yanditse Imana yaracyanditse. Imana y'amahoro itugirire neza. Icyo yanditse yaracyanditse, bana b'abantu mwe, mubyange mubyemere, ntacyo yenda guhindura. Niwe mugaba w'ikirenga, niwe bwugamo bwanjye, niyo Mana itari kamana, niwe neguriye ubugingo. Haleluya! Imana y'amahoro itugirire neza. Icyo Imana yanditse yaracyanditse. Icyo Imana yanditse ku buzima bwawe, ikandika n'ikiganza cyayo, ikandika n'ikiganza cyayo. Ho bakirirwa bavuma ngo umuvumo uza gufata, ntibaziko uwo yavumuye nawe ujya ubasha kumugenza. Hari uzabikubwira neza, uwo bita Baramu. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya! Ijambo ry'Uwiteka rirambwira ngo nk'uko intashyi ijarajara, ngo nk'uko igishwi kijarajara, ngo ni nako umuvumo w'ubusa ngo utajya ugira uwufata. Nk'uko intashyi ijarajara, nk'uko igishwi kijarajara, niko umuvumo w'ubusa utajya ugira uwufata. Umuvumo w'ubusa ntabwo ujya ugira uwufata, nshuti y'umusaraba. Umuvumo w'ubusa, abantu bakubwiye ngo barakuvuma, hari abantu bakubwiye ngo barakuvumye. Umuvumo w'ubusa ntabwo ujya ugira uwufata. Imana y'amahoro itugirire neza, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Yesu umwami w'abami yamamare. Yesu yamamare. Ntabwo umuvumo w'ubusa ujya ugira uwufata. Rero ndagira ngo nkubwire ibyo abantu bakuvumye, iyo ni imivumo y'abantu, ariko hari icyo Imana yavuze, hari icyo Imana yavuze. Uyu munsi abantu baravuga, ariko hari n'icyo Imana yavuze. Abantu, Imana itugirire neza. Hari icyo Imana yavuze mama, hari icyo Imana yavuze papa, hari icyo Imana yavuze. Imana ishimwe. Hari icyo Imana yavuganye nawe, hari icyo Imana yakubwiye. Hari icyo Imana yakubwiye, hari icyo Imana yavuze mu buzima bwawe. Ni Imana ishobora byose, ni Imana idashobora kubeshya. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ndagira ngo mbabwire, ukunda Imana niwe umenywa nayo, nukunda Imana nawe izagukunda. Iryo jambo rero ryavuze ngo ni uko Uwiteka amaze kubwira ayo magambo yo, Uwiteka abwira Elifazi w'Umutemani ati: uburakari bwanjye burakubyukiye wowe na bagenzi bawe babiri, kuko mutavuze ibyanjye bitunganye nk'uko umugaragu wanjye Yobu yagenje. Oh, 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 haleluya. Ngo kuko mutavuze ibyanjye bitunganye, ngo nk'uko umugaragu wanjye Yobu yagenje. Ndakwifuriza kuvugwaho n'Imana amagambo nk'ayo ngayo, ariko umva kuvugwaho amagambo n'umwami. Yo, yo, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yeriko, Yeriko we, nza kubona uriduka. Yeriko, Yeriko we, nza kubona uriduka. Yeriko, Yeriko we, nza kubona uriduka we. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nza kubona uriduka. Yeriko, Yeriko we, nza kubona uriduka we. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nza kwishima hejuru. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nza kwishima hejuru. Yeriko twagiranye amateka menshi, ariko Yeriko, Yeriko we, nza kubona uriduka we. Dore Yeriko uraridutse, Yeriko we uraridutse. Haleluya, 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 haleluya. Ayiwe Yeriko nza kubona uriduka we. Yeriko nza kwishima hejuru. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nza kubona uriduka we. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Yeriko, nzakubona uriduka. Yeriko, nzakubona, nzakubona uriduka. Yeriko we, Yeriko, twagiranye amateka, twanyuranye, turaziranye nge nawe Yeriko. Ariko Yeriko, nzakubona uriduka. Yeriko iraridutse. Hagira umuntu uvuga ngo iraridutse. Yeriko iraridutse, yewe iraridutse ma yewe. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nzakubona uriduka. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nzakwishima hejuru. Yeriko w'ubushomeri we, nzakwishima hejuru. Yeriko w'ubusiribateri we, nzakwishima hejuru. Yeriko w'ubugumba we, nzakwishima hejuru we. Yo, nzakwishima hejuru, nzakwishima hejuru we. Abantu Yeriko zabo ziridutse, muzamura icyubahiro cy'Imana. Abantu Yeriko zabo ziridutse, Yeriko zabo ziridutse we. Yeriko, Yeriko, ariko Yeriko uraridutse, ariko Yeriko uraridutse, Yeriko uraridutse, Yeriko uraridutse, Yeriko uraridutse. Yeriko, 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 Yeriko w'umubabaro, Yeriko wo kutubaka, Yeriko w'agahinda, Yeriko y'ubuzima buhora bwisubiramo. Yeriko we, uraridutse. Yeriko, Yeriko, Yeriko uraridutse. Yeriko w'abarozi, Yeriko uraridutse. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, ariko Yeriko uraridutse ni ukuri. Haleluya. Haleluya. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nzakwishima hejuru. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nzakwishima hejuru we. Ayiwe, Yeriko, Yeriko w'abarozi, nzakwishima hejuru. Shima hejuru. Yeriko, Yeriko, Yeriko we, nzakwishima hejuru we. Hejuru. Mana ishimwe. Yeriko we, Yeriko, Yeriko w'uburwayi, nzakwishima hejuru. Yeriko w'uburwayi uraridutse. Yeriko wa diyabete uraridutse. Yeriko wa kanseri we uraridutse. In the name of Jesus. Yeriko uraridutse. Yeriko w'umubabaro uraridutse. Yeriko, Yeriko, Yeriko uraridutse. Bye bye Yeriko. Yeriko iraridutse. Imana itugirire neza. Ngo nuko rero mwishakira ibimasa 7. Umva noneho rero, umva noneho icyo abanzi bawe Imana igiye kubakorera. Nuko rero mwishakire ibimasa 7 n'amapfizi y'intama 7, maze musange umugaragu wanjye Yobu, mwitambirire ibitambo byotswa, igitambo cyoswa, kandi umugaragu wanjye Yobu azabasabira kuko ari we nemera. Yo, kuko ari we nemera. Ndakwifuriza gusenga kugera ku rwego Imana ikwemera. Ndakwifuriza gusenga kugera ku rwego Imana ikwemera. Imana y'amahoro itugirire neza. Ndakwifuriza gusenga kugera ku rwego Imana ikwemera. Umva ariko ngo mugende umugaragu wanjye Yobu azabasengera kuko niwe nemera. Mujyane ibimasa 7, amapfizi 7 y'intama. Ayiwe data we, abanzi bawe Imana igiye kubaca amande. Imana igiye kubaca amande. Ngo irangije irabafata ibaca amande. Imana itugirire neza. Irangije irabafatira bahana. Hari abantu ngo icyo bazize nta kindi, ngo bavuze nabi Yobu, ngo ubwo yari ari mu bihe bibi, ngo bamuvuga nabi. Ngo Imana y'amahoro itugereze, ngo mwavuze nabi, ngo mwavuze nabi umugaragu wanjye Yobu, ngo ubwo yari ari mu bihe bibi. Umugaragu wanjye Yobu ngo mwamuvuze nabi, ngo ubwo yari ari mu bihe bibi. Yo, ngo ari mu bihe bibi, ngo mumuvuga nabi, ngo mumaze kumuvuga nabi, icyo nicyo gitumye mbategeka kwitambira igitambo cyotswa. Imana y'amahoro itugirire neza. Imana igiye kubaca amande. Imana igiye kubaca amande. Abo bakubabaje, abo baguhemukiye, abo ngabo. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo ku murongo waho w'10 haravuze ngo Yobu agisabira bagenzi be, Uwiteka ahera ko aramwunamura amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Umva ariko ngo amuha ibihwanye n'ibyo yari afite, ngo aramukubira inshuro. Imana igukubira inshuro. Imana itugirire neza. Amena. Imana y'amahoro itugirire neza. 12, umurongo wa 12. Imana itugirire neza. Ngo ni uko Uwiteka ahira Yobu ubwa nyuma kuruta ubwa mbere. Ngo ni uko Uwiteka ahira Yobu ubwa nyuma kuruta ubwa mbere. Uwiteka aguhire kuruta ubwa mbere. Uwiteka aguha imbaraga zo gusenga ziruta iza mbere. Uwiteka aguha amafaranga aruta ayo wigeze kugira mu izina rya Yesu. Uwiteka aguha umunezero mu izina rya Yesu. Imana ibampere umugisha. Amen, amen. Imana ibagirire neza. Amen.